ubutumwa bugufi n'isizi yakamua. Jewe ndumva cyambese cyo bintu si byo nize ariko ngiye cyo cakana akaza akazi kose nakakora. Wakarukiye se mu wakangahe? Sha urebye akazi kose nakakora. Ibyo byaho nakarukiye nibiki icyo cakana akazi. Wowe umeze bite? Berinda. Nanjye nuko nyine akazi kose nakakora. Kandi ibintu byinshi cyane tukubikora cyane cyane se mani byinshi cyane. Bivuze ngo Berinda we urabona n'uburyo ateye ubumubwiye ati gwino tube turi mu rugo dupange business narare birashoboka kujya twige kuri gahunda y'akazi. Ni ukuri kuri Imana ngenzogeje twahuye kuriya umuntu ntabwo wari umuzi se? Ntabwo nari nzi serious. Uretse ko nari nzi ko akora amatelefone gusa. Warambwiye ngo ni umujama wawe ngo ni umuntu wawe ngo muraziranye ngo akora telefone neza uramunshyira telefone yanjye arayiba urambwira ngo uraza no kuyishyura birangira nyibuze byose arabijyana. Nta kintu umuziho niba ari n'umujura simbisi. Bosi nawe ubuzanye bya bindi byawe ariko nyine natari bagize amahirwe kuko ubu season turimo turi kwakira abakozi guhera ku biro 60 kuzamura kujya kuri 80 kandi urabona ko muri abakobwa rwose murasa n'intambo kabisa rwose ibyo musaba turabyujuje rwose jana kwijana rwose nanjye urabona nubwo niyubashye ndi muto muto ni boga nuko nawe rero ushobora kuza ndabibona kujya tuganira ni boga kabisa na nimero y'igese nabe reka da mweruka kiryagiye nawe ubininge nari nzi ko ari umukozi w'amatelefone kuko nanjye baramundangiye ngo akora amatelefone neza none sinari kujyana ku muntu utari bukorere telefone njyewe rero nuko nakwihoreye nkaceceka nkavuganira reka mbe ndetse nkategereza igihe nzakubaza neza ngira ngo ndiye kuzibwiriza njye nari nakitse yuko wowe mufitanye wenda ku muntu mwabipanze kuko iyo wabuze agacupa ndakuzi nawe turaziranye iyo wabuze agacupa ukemera ukaneza n'imbobo ikanyu ndavuga impamvu byagenze kuri abasanga mwarabitanze kugira ngo muyinje akazi rero karahari tayari ngiye kureba uburyo tuborganiza urabona dukora imishinga myinshi itandukanye twohereza abantu mu bihugu byo hanze dufite amalaptopu ishyari kuri ibintu byinshi bitandukanye ya malaptop twa twagushya kuri store ukareba izisohotse ukandika byose avuga birahari nanjye niwe boss wanjye niwe wampaye akazi umukubera ko nsaga gutya kubera aho reba kuntu usa neza ni uko uburyo waje naje waje uragaturage cyane rwose bibonere mayo kumwe ni kuri nubwo wenda nabura gacupa napanga ko biba sheri wanjye telefone ko nyine nanjye nicyo nshaka kukubaza
ibyo bintu koko urabona byose noneho n'icyatunye mbikeka telefone uziko nayibuze ntiwangiye no kumbwira ati se ti telefone bite ntiwanambwiye ngo tunamurege byibura uracitse uratuza nkaho nta cyabaye unakwemera ko ngorongye va kuri rezo none se kuki nta kintu wongiye no kubikora ubona naba ngaba uko nguko mbona ubuzima burahindutse kabisa sinzi niba abantu wende ushobora kuzajya umereza ujye ubabwira yuko ubuzima buhindutse imana yadukunda kabisa uvuka yimba imana yadukunda nabibabwiye kabisa nabibabwiye kabisa nukuri kw'imana nubwo wanyimye ku mafaranga yayandi yo kwa bose mutoto yayandi wasambanye na bose mutoto ndasambana ntabwo nasambanye nawe ariko narayigusobanuye oya ibyo ntabwo ari ugusambana kuko yari dilo twari twapanze nge nawe kuri ayo mafaranga nge ntabwo natuma uva kuri inzu ubu se ngiye kubona utari kuri inzu ubu biranshimishije kabisa n'imana iduhuje reka turebe kuko nta n'ubwerega twakira ubundi hari amatelefone muba mugomba kuza kwaka akazi mufite n'uburyo mumeze ingiyo rwose wowe ugomba guhindurirwa reka turebe yawe rwose panga telefone rwose ni nakabi wanamuganye wow urabona yuko se ko nawe ugomba guhindura akagira samsanga niyo wampaye imbere nawe ugomba kuva kuri tiki rajya nka samsanga iyi wampaye nanjye naje ndi kuri kagatoroshe niwe wayikuye ni wowe amafaranga ni wowe reka turebe Cynthia we tuzamuhindura vuba ahangaha reka tubanze Belinda Cynthia urabona yuko tumutumye as business kuri telefone abantu babona yuko yiyubashye wowe rwose akangaha kakora impano yanjye ariko nako nta kibazo gafite WhatsApp gafite Instagram byose birimo ariko ntabwo mwahindurira kubera nanjye twamuhindurira nta kibazo nako n'abantu ugashaka kunyura ngo amafaranga nasambaniye njye sinsambana twe twakinye diru ntabwo ari ugusambana ko nagiye ubizi yari diru y'amafaranga gusambana rero nukabifi kandi nabwo sinakomye ntabwo yayampaye naramukobye naramukopya ya nanya mbuye winamunyibutsa uriko urako urajye tubyihorere nde twabyumvikanye niba byaranabaye byararangiye ariko impamvu ngewe iri no kuvuga gutyo ngo amafaranga kwa kabose mirono n'ubwo numva kuri umwesikuru waba waranaya waba waranayindi kandi n'ukuri kugira ngo ya telefone yarampenze urabizi akaguka zamindurira na amasakoshi muje kuki muti twaza amasakoshi abakobwa biyubashye mujye mwitwaza amasakoshi amasakoshi twabonye atari ngombwa kwako twabyutse twihuta tujya gushaka akazi ubwo ntabwo twabonye umwanya wo kujya gushaka amasakoshi se isakoshi yari ngombwa buriya yari byiza kujya ubone yuko umukobwa agiye yikwije kandi wasanga no kuri mobile money zanyu nta mafaranga bari none se mbabarira umbwire nihanagure nkureho telefone nyibure burundu shere humura ngiye gufite amafaranga yawe ni umunsi ugure smartphone ireba mu ijuru kandi vuga ariko reka nkubwire rero sinkubeshye nubwo mbwira ko nyine wenda reka nemere ko nta ruhare ubifitemo ariko iriya telefone sinzayireka ntabwo nzayireka ubu birimo cyangwa utabirimo uramugihinga ngo ni inzoga ejo b'inshuti yawe tumuhige tumufungishe urabishaka se ariho macye bahuye nta n'ijana bafite nanjye ninjiye muri kampani ye nta n'igice wowe kuri mobayiro mani koko ariko wowe ntabwo nagenda ntafite ibihumbi bya makumyabiri hano kuri mobayiro mani twebwe ariho macye ariko hariho nyine nawe nk'umuntu uri kudafite akazi ni amafaranga aba afite nyine ariko ntibyibuye umuntu adafite akazi ni amazeho macye macye ntiyaburaho nka mirongo itatu ni two kurya ko nitubona akazi wenda tuzashyira kuri mobayiro mani shere ngembwira ngembwe igufashemo tumushakishe niba ngombwa muzi oya wikigora nanjye mfite hari umuntu hari umukobwa ufite yanjye nabwiye ko azamfasha ndarangira n'umuntu wamfasha we bindekere ngiye bindekere telefone ni yanjye byarambabaje nanjye kuba narayibuze ngiye gushaka uburyo ki nayigombuza cyangwa se ngashaka n'uriya mutipe ngiye nzamwifatira njye ubwanjye witurize ubyihore ntuzanamubwire nunamubona mu nzara ntuzagishe n'umubwire ngiye gusuzumva ngo bamutaye muri yombi nabyansubije na telefone yawe umura ntabwo namurabura nubwo namubona ni kwe nyigendera akazagwa mu maboko yawe nizana kubwiraga twigire mu nzu ndabona hano hari izuba nyizere twigendere ibintu ndabona byoroshye rero ariko muri business yacu biratugora cyane n'abagenzi banjye ubu nari nakwishime numva rwose naguha akazi ariko abantu bibikara biba bigoranye
abantu bibikara nkanje byibura nk'uyu nguyu w'inzobe urabona mweretse nabo dukorana mu kazi aba manager abo dufatikanyisha akazi buriya biroro sibyo nene nakubwira tuwa akazi uretse ukabona ariko iwe w'igikara ahubwo telefone yisigira iyo ushobora no kuyimusigira mukaza kugira ngo yayikusanyira nyuma nta kibazo mbese mbura akazi mburera telefone yanjye abantu bibikara muraguye ahubwo yesha ku buryo ubugiye ntagaruka kabuze ushaka kumbwira ko bikaruze muzisiga mu karugo b'inzobe azahita kagura ibyo si byo ngombwa nese niba ari ukuyavutse since avu zapfana nakubonye mbarekabiri wagiye abantu bibikara wacu urabasubize ibikara ni akazi tuzabona se tubwiye ko kwakira abantu bibikara byibutse ko bidashoboka abakuru ni meza kugeza ushaka ndabona ari ubwa mbere nkubonye nawe umunsi okay ni ubwa mbere mbonye hari umuntu wampaye nimero zanyu bitaga Nicole bita Nicole Nicole ko ntamuzi na sha uramuzi ushaka kumuzi kuko niwe wampaye nimero zanyu ngo mbahamagaye mwafasha okay twabafasha iki nashaka akazi akazi si ubwo ukora ibyo akahe kazi ko hano bigoye cyane ntabwo hano wabonamo akazi beri we biroroshye cyane nabo bintu byo kwakira abakobwa b'ibikara hari igihe usanga abagenzi banjye batabyemera ahubwo niza gato natarireba kugira turebe uburyo tugomba kumuhindurira vuba bidatinze bareke kumunyuzamo amaso uzi ko ari byo nibyo kabisa tugomba kumuhindurira rwose katuzareba avuga abo mu rugo ahubwo gwina tuvugana as business I'm going to go to the house. Nzaguza nawe turebe ko byavaho ibumba se urakoze urakoze cyane umuntu wakundangiye ndumva atari yigeze yibeshya ndakundanya mbwa kuzamfasha kubona se kwa ngenda tunguwe bigenze bite se ko mbonye uriya umushushu bishatuvuga gaho kumwirukanya se umva mbwire uwo mukobwa ntacyo yaratwaye ikindi cyakabiri urabona ko niyo afite telefoni wayibonye nayibonye ariko irakira nabonaga ari ikinyabwenge ari ikinyamugi ariko iki kindi cyiciro ni igitese urabona ko ari cya cyane kimwe mu butari iyo ngiyo mu nkore ariko uzi ubwenge shaho ntibajije binyobeye tubanza tubyike abanje aho bari agakiye turamurya tumva yumvishe ko afite n'amafaranga kuri mobile money wenda ni ya divantage urumva ubundi nakiriye rwose ntaho gihereze ya telefone ye ntaho tugomba kumugarura uriya tugiye kubyigaho ndi bubanze mubwira ati noneho verifiye mobile money yawe uriya amafaranga asigayeho turebe uburyo tukugura indi telefone tunongere ku mafaranga ufite noneho mugihe arimo gushyiramo umubare w'ibanga nzacunga ndebe neza amafaranga yaba asigaye reka tubanze uyu tujye tugenda gake okay noneho reka duhere kuri iki wamugari nanjye nawe nyari igitese ni ikintu kiri aho ngaho kabisa uko nakiri kabisa dore yagarutse Belinda reka tumuganire okay none se wamfashe uwo muntu ari hafi se ku buryo wamungezaho ukajya kuzaubwo wowe ntacyo akunda kubona imirimo itandukanye ari hano hafi reka ngiye nkinge biro mugezeho mukugezeho nta kibazo wamfasha ni ukuri waba ugiriye neza pe nkajya nkataha mu rugo mfite n'ikizere gusanga azi nta kibazo mbanze mfunge ariko ntumbeshye mabuja oya nta kibazo Belinda yagize ngo twe twamutindiye oya ntabwo twamutindira nawe arabizi aho twe turimo twiga uburyo tujya duhamagara mugenzi wanjye dukorana noneho kugira ngo tumenye umwanya tugushyiramo mbese nka buriya umuntu yakugura nka telefone yangahe wenda nk'ijana na 180 kubera ko oya kareke iyi ngiyi oya impamvu twamuguriye ni 320 impamvu urabivuze gutya hano mfite 60,000 byonyine kuri telefone biroroshye kandi n'ubundi nari narayapangiye kuzaguramo telefone imbagara yo kutabagora mwangurira nk'ako 180 tugakongereraho 120 urabona yuko aha turi wambwiye ko nawe nta mayinite ufite
Ni uhamagare boss. Wendiza kufuta mayinite. Ya mayinite ariho rwose naguze pack ya 200. Okay nice. Reka mamagare mugenzi wanje dukorana yangi yazimye naye na mayinite afite. Ahubwo ako se eh nanyuze ngugiye kugira ngo wenda mbe nakugura mare banga wenda utuna naye akura naye sigara naye. Ayo bare banga wikise hoya. Mubare banga niyo wawe ihorera. Nta kibazo ahubwo reka mamagare mugenzi wanje dukorana turi umwanya tugushyiramo noneho bya telefone mubare banga naye turaje tubise. Murakoze cyane. Eh oya beri ntugire ikibazo. Hamagare hagarara hejuru mbona ariho habamarezo cyane. Abantu beza pe. Kanegera imbere gato. Eh nyuzamo nyuzamo. Sawa sawa. Eh sinakubwiye. Ari abavandimwe banje ntabwo banyikozaga. Nuwo nari mfite nyine izisi bya byawo. None se yari umusore yari umugabo yari iki? Yari umusore nyine. Nakundanaga. Oya nabwo twakundanaga. Ni kwa kuri nyine nyine uhura n'umuntu akakubwira ati se biki? Yarakwafashizaga mu buzima busanzwe. Yambwiye ati wa mwana we w'umukobwa nagufasha bitewe n'uburyo ndikukubonamo bitewe n'uburyo nyine uteyemo n'iki uburyo nyine nkubonamo iwanyu nta bushobozi abavandimwe we baragutereranye bakuru bawe baragutereranye niwe muto isigaye iwanyu ibibazo none se mana yanjye se ko buranzogeje buranange umuntu utagira gahunda ngo baracyariye ko Ariko iryo jambo avuze ngo voka yimbwa ikwihi cyangwa yari yagwiriye kaga ni wowe yari yagwiriye umunsi nite yagwiriye umva naho ni bodi no kuba swari seri yamba mete ndabwiye ngo yanguriye aba telefone 300 eh 320 wowe turashe dukorana tugomba gukorana ibanda kugiye ngo twegwe urabona ngiye namujugije nzogeje uyu nguye nzogeje ubu bana twe dukora akazi kacu neza ku buryo niyo badufashe abara buri zundi tuburirwa irengero ntabwo watubona ugomba gukora kuri stade ntagucene uyu muni gari tayari kukuyambwiye ndi tayari ndi tayari ku buryo turamutse tunisha umwe utaraburiza umwe kwica umuntu ufumva kandi shanje rero no mu buzima busanzwe biri aho ngaho ngenda nkunda kugira umutima nyine ugize woroshye umuntu ambwira ikibazo cye nahita nkumva gusa nzakugerageza iby'akazi no kuba utarize ni ibintu bigoranye cyane kubona umuntu uvuga ngo umuntu utarize amuha akazi ni ibintu bigoye nyine biragoye nk'ubu njyewe maze iminsi ku kazi kubera na bino bya korona ba nyine hakora abantu bateye ugasanga ntabwo ukibona amafaranga nka kera bigenda bihinduka ariko nyine nkanjye menyereye Kigali w'ingurutsi nyine de ukuntu niyeranjaye mu bagabo nyine nkabarya amafaranga esuri tayari mu kazi byose nabikora byose nakazi byose nakazi nabikora cyo dukeneye n'amafaranga n'umuntu twamuhitana mama nyine sumva ngo ngiye reka mubwire uretse gato ibi bintu nabikoze ku buntu mfungira ubusa none bibaye amafaranga urumva naza na buraka harimo inoti harimo inoti sibyo nyine ngiye ubwo rwose uvuze umuntu nubwo baba bana bagapfushabare reka mwire ibintu nibiki ugiye kuryoshya neza neza twataka ikibuga uryoshya atababa ibanda twese ikoruka abantu twebwe ntabyo kwica abantu ibanda twese ikoruka abantu tubona inoti bantu biragoye kubera ko nyine n'undi hari nyine n'amashuri sinarangije gusa umuntu wanyishyiriraga ishuri nigeze ibyago yari umucuruzi nyine yajyaga kurangura mu Bushinwa akazana ibintu mu Rwanda none nyine nagiye kumva nyine numva ngo yageze impanuka y'ubwato nyine agwa mu mazi nyine umva guhera icyo gihuzima bwaragiye burankomerera cyane kandi mu rugo nta bushobozi bari bafite bwo kundihirira nanjye ubwanjye nta ipfuna ruguru muri make
Indinda gizi zirali mvuga tutangira kazi. Biro amasima ibanza tumaze kugura ayitukabuye. Amasima ativanze. Ugize telefone zigura muri gibiri urumva zigura 1000 ngai. Zira telefone za bino bikobwa ubunano mwimuje. Nizo dukeneye. Kuri mona bakobwa bafite amafone ya dani. Ari amafone n'indi gushaka. Nese ku munsi yedo tukanga telefone umunani. Iyo tuyisubiza nibanze 70 Ni kibanyarwanda. Aka naka. Rekanye nyuzemo. Mvi noneho ukuntu bimeze. Kabisa ubu wabona nzane telefone. Nimera kompoze. Katwonye turebe nabi. Mwabo gufi. Usi. Metre ya kamwana.